Hello guys. Aha muri make ni ibibazo bikomeye cyane, ni ibibazo bikomeye cyane. Ni nkaho navuga ngo filime ni nkaho isubiye inyuma. Aho ngaho wakibaza ngo yaba isubiye inyuma gute? Ese guys, ko Eme yategetse mama we kubana n'abakene neza, akaba aho kugira ngo abane nabo, yiyunge nabo, ahubwo niho ari kuba, niho ari kubakambana cyane, ari kubatuka ibiki n'ibiki? Ese mu by'ukuri koko guys, muzi urukundo Eme akunda Alex? Ese muri make, nabaha urugero nk'iyo Eme asanze mama we ari gutota undi muntu ku ruhande, ko Eme bimubabaza, kandi uwo muntu bari gutota Eme nta hantu baziranye, ko bimubabaza, ibaze noneho ko abonye bari gutota Alex babanye mu buzima bubi. Murabizi neza cyane kiriya gihe Eme yajyaga kuvoma wenyine, Nyirankutsa ari kumuhahana, rimwe na rimwe akamwima ibiryo, Alex akamugaburira, ibiki n'ibiki. Ko mwabibonye uburyo byari bimeze kiriya gihe? Ni ukuvuga ngo rero Eme akunda Alex bya nyabyo, urukundo rwa nyarwo, rwa rundi rurenze muri make. Ese guys koko, reka nze mbibarize, ese mwe mwabonye ari buze kubifata gute? Ndahangaha kugira ngo twungurane ibitekerezo kuri iyi filime, kugira ngo tumenye aho biri kujya n'aho biri kugana. Rero ibyo ni kubabwira ngo isosi yajemo inshishi, ni nk'aho filime bamwe bayisubije inyuma. Guys, iri ni ibanga rikomeye cyane ngiye kukubwira kuri iyi filime. Guys, ese wari uzi ko bitewe n'uburyo Eme asanzemo mama we ibintu ari gukora Alex, wakeka ko agiye kumwongera ikindi gihano? Birakomeye cyane pe, birakomeye cyane. Kandi mama we baramubwira bati: "Eme mwana wanjye, igihano wambaye ndi kugikurikiza, ari abakene ndi kubafata neza, ndetse ari n'abakene ndi kubafata neza." Bivuga ati: "Nta muntu n'umwe ndi gusubiza inyuma, bose ndi kubakunda bisanzwe." Eme aravuga ati: "Igihano naguhaye ndakikugabanyirije kubera ko wanyumviye, ibyo nakubwiye ukabikurikiza." Ariko muri make rero, ibyo ndi kubabwira ngo isosi yajemo inshishi, ndagira ngo mumenyeshe ngo byakomeye pe, byakomeye. Mwabonye ko iyi ngiyi ari finale. Mwatwikira muri comment muvuga ati: "Dushongo," ati: "Mushaka finale." Mwabonye ko finale twayibahaye. Ni ukuvuga ngo rero filime igiye kugaruka ari umuriro cyane. Filime igiye kugaruka ari iki? Ari umuriro cyane. Ese koko guys, season ya gatatu yiteguye gute? Ni ibibazo bikomeye cyane, ariko nzi neza ko uraza kuba wahangayika niba ufite umutima wo hafi, birakubabaza cyane. Ari telefone mama wa Eme yitwaje mu cyaro, ni ukuvuga ngo agiye guhera kuri rimwe, kuri zero. Iyo telefone agiye kuyisubiza iwabo kugira ngo akore ibyo umwana we yamutegetse. Kandi mwabonye ko n'iriya telefone ari kugenda ayiratisha ahantu, ati: "N'iyi telefone ntiyakubwira." Ese koko biraza kugenda gute? Ese bwo namara kumenya ko Alex kumubona ukuntu amuzira cyane, Eme kandi nawe yavuze ko ashaka gukora ubukwe, namara kumenya ko abakobwa be bose bateretwa n'umusore umwe nabwo atiyumvamo, ariwe Alex, ese guys, biragenda gute? Ese aho ngaho Alex ntaba aramufungisha? Guys, hehe, twitegure turebe. Birakomeye cyane pe, birakomeye cyane. Rero kora subscribe kugira ngo ubashe kubona igice cya gatatu, ariyo saison ya gatatu, kugira ngo tubashe kwishimana twese twishimye muri make, kugira ngo twigiremo ibintu byinshi cyane, kuko iyi filime irimo inyigisho nyinshi cyane, nk'uburyo wabana n'abantu neza, uburyo wafata abana b'abandi neza, kuko ntabwo uzi, ntabwo ujya ikijya mbere. Mujye mufata abana b'abandi nk'abanyu. Nutoragura n'umwana uzamufate neza, kuko ntabwo uzi icyo azavamo, kandi nta nubwo uzi niyo ababyeyi be bazaturuka. Hari igihe uzamufata nabi nk'ukuntu Nyirankotsa yafashe Emi nabi, hanyuma nyuma bize kukugiraho ingaruka wicuze. Muri make rero ndabasaba kugira ngo mukomeze amakuru y'inyigisho nyinshi cyane, kugira ngo tubashe kwishimana twese. Ndetse muri make hari abantu bavuga ati: "Ibintu ntabwo byabayeho." Ibi ni ibintu byabayeho tuba dusubiramo, sibyo? Ni ibintu byabayeho tuba dusubiramo kugira ngo tubereke, kugira namwe mutazagwa muri iryo kosa mubireba, sibyo? Ndumva abantu badukurikiranye umunsi ku wundi, ndumva abantu bafite abana batoraguye cyangwa se babandi nyine bari kurerera abandi, nizere ko abo bana mugiye kubafata neza. Niba wararebye iyi filime, ni amahirwe wagize. Uwo mwana mufate neza, ntabwo uzi ikizavamo, kandi Imana izaguha n'umugisha, izaguha umugisha kabisa, kuko wareze umwana w'abandi nk'uwawe. Rero reka mbashimire, mbabwira ngo mwitegure, mu kanya turaje tubahe filime yanyu mwakunze. Ntabwo tujya tubatenguha nk'uko mujya mubyibonera.